mutima w'urugo nyampinga umugore ubereye urwanda intego iba kutazatesha agaciro wakamusubije aka gaciro rero basubijwe mu ndakikirwa za nyaruguru kw'abagore ba nyaruguru bakakiranye na yombi maze kabera isoko yo kuva mu rwobo rw'ubukene n'ubujiji bahoze mu myaka yo hambere maze batera intambwe igana heza mu iterambere rirambye uyu munsi muri nyaruguru ninde utakishimira ko abagore bateye intambwe ikomeye mu buhinzi bw'umwuga ndetse no mu bworozi bwa kijyambere ni nk'abagore batugaragarije yuko dufite agaciro ko kudasigara inyuma mu bandi yuko natwe dufite ubushobozi kandi dufite n'imbaraga nyine zo gukorana n'abandi ku gikorwa runaka icyo ari cyo cyose tutagomba kugisigaraho inyuma nabashije kuguramo inka mfite inka imaze kubyara ubugira kabiri n'inka ishimishije cyane mu gihe ibigori byeze mbasha kubona ya mafu yo kuhira nkayiha kuri uwo musaruro nyine nanjye navanye mu bigori ni ukumushimira cyane umubyeyi wacu rwose imana imuhe umugisha rwose imudukomereze kuko ni umubyeyi wagiye atwitaho kuri byose uyu munsi ubuhinzi ngengabukungu ku bagore ntibikiri igikangisho kuko bagaragaje ubudasa mu kubukora kandi intambwe bwabateje n'indahangarwa ibi bikorwa kugira ngo tubigereho tubikeshanya kuba perezida wa repubulika y'u rwanda ibi bikorwa kugira ngo tubigereho nuko habaye ubuvugizi kuva dutangira gukora kugeza uyu munsi nibo badufasha ni akarere ni umurenge ni akagari turabyishimira cyane rero kujya mu matsinda n'amakoperative uyu munsi abagore bo muri nyaruguru byabahaye guhuza imbaraga maze biteza imbere kuba ndi muri koperative ni ibintu by'agaciro cyane singomba kubura mituweli singomba kubura igitenge cyo kwambara umwana ntakenera amafaranga yo kwishyura ngo ayabure ashobora kuza bakayanguriza nkagenda nkakemura ikibazo umwana akajya ku ishuri twatangiye turi ikimina gikoteza amafaranga igiceri cy'ijana cyogine tukayabika mu gasanduku ubwo ngubwo haba hari uyakeneye nabwo agize ikibazo akaza akayaguza akayajyana mu guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage abagore babigizemo uruhare rutaziguye maze bafasha mu kwimakaza isuku y'aho batuye no ku buriri uyu mwaka w'imihigo wa 2020-2021 imihigo ya mutima w'urugo mu karere ka Nyaruguru yibanze mu nkingi zose za guverinoma ari z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera ishyirwa mu bikorwa mu midugudu ntangarugero yo mu karere ka Nyaruguru uko ari 14 umwe umwe kuri buri murenge urwego rw'ubukungu imihigo twabonye yagize impinduka cyane nigendanye no gukora n'amatsinda gukoresha ikoranabuhanga kwigisha abagore n'abakobwa imyuga ndetse no korozanya ni imihigo yagiye igira kubahindura ukabona umugore hari ahantu havuye umukobwa akiteza imbere akabasha no guteza imbere umuryango kandi nanone ikindi cyagaragaye cyane nko mu gukoresha ikoranabuhanga ubu amafaranga yacu abitswe neza ntibakibiba umuntu yajya agashyira ku mwako bakamwiba yarambika hasi akayabura ariko bazi kuyabika kuri mobile money agashyiramo umubare w'ibanga ku buryo niyo na telefone bayimutwara ahita amenya ku buryo amafaranga azongera akayabona kandi no kusesagura bihita bihagarara kuko abikuza amafaranga hari ikintu agiye gukora hanyuma ku rwego rwo korozanya mu by'ukuri urugo urumva umugore duhere no kwitungo ritoya inkoko wahawe inkoko yahabwaga ebyiri zirimo ziratera amagi ubu ngubu hari abahawe inka zihaka bamwe zarabyaye ariko ni inka itarabyara ibikigo ifumbire cyangwa ihene twateye imbere rero imyaka ibasha kwera n'imibereho myiza bihita biziraho ku mibereho myiza imihigo yacu ibanda cyane ku mu rugo isuku yaba iyo ku mubiri y'ibikoresho y'aho dutuye ndetse cyane cyane n'abana bacu rero iyo umuntu afite isuku anabaho neza ntarwaragura ku miyoborere mwarabibonye twagize uruhare rukomeye mu gukora ubukangurambaga abaturage bakangukira kumenya amategeko barangije bemera gusezerana mu by'ukuri turishimira ko uyu munsi imiryango myinshi duteranije mu mirenge yose yenda tutavuze mu mudugudu gusa dukoreramo kuko n'ubundi mu rwego rw'akarere rwose mu mirenge 14 hamaze gusezerana tubaze ibyo twagiye duteranya tumaze kugera ku bantu 190 yasezeranye muri iki gihe gitoya dutangiremo imihigo mu by'ukuri nubwo twatowe murabizi ko twatowe mu kwezi kwa 11
kandi imihigo yo yakaba yari yaratangiye uyu munsi turizera yuko muri ku kwezi kwa gatandatu ho harasezerana imiryango irenga mu bukungu ba mutima w'urugo babarura ingo ziri mu midugudu ntangarugero ndetse babarama n'amatsinda ari mu midugudu ntangarugero aya matsinda yakomeje agenda atezwa imbere ibyafashije uyu munsi abari mu aya matsinda kwivana mu bukene bakaba batanga uhamya yuko bari mu ntambwe nziza igana mu iterambere rirambye twaje guhura n'ubuyobozi budushingira itsinda twashinze itsinda turi abanyamuryango 20 twizigamaga amafaranga igiceri cy'ijana mu by'ukuri iyo ubibwiye umuntu wo hanze yumva amafaranga igiceri cy'ijana nta hantu yakugeza uyu munsi 2021 twizigama amafaranga 300 bitewe n'intego ingurube twazigezeho turashe ku ntego buri munyamuryango iyo twagabanye nta muntu ujyana amafaranga mu rugo ngo ajye kugura igitenge ajye kugura umuceri ajye kwizihiza umunsi mukuru tuba dufite ikintu nk'itsinda twagennye tugomba guhuriraho twese twaguriranye ingurube twarakomeje tubona amafaranga iceri cy'ijana nta kintu ari kutugezaho kandi turi kuzamuka mu iterambere turongera dushyiraho andi mafaranga dushyiraho igiceri kindi twizigama amafaranga 200 ayo mafaranga 200 nayo twaragendanye tugurirana ihene izi hene mubona zimwe zaje guhura n'ibibazo zirapfa izindi ziracyariho ariko buri munyamuryango yari yemerewe ihene 2020 ayo mafaranga twarayaguze ariko muri uko kwizigama ntabwo twizigama gusa hari n'ikindi gikorwa dukora cyo gukorerana duhingirana aha ngaha turi abantu twakoraga twikota abandi batazi kugeraho aha abandi bari ngo bagaragare ubu umukecuru yaguha ubuhamya bw'ukuntu asigaye ahinga mbere ubu uyu munsi umuntu utari mu itsinda nimba afite ibishyimbo bingana uko twebwe dufite ibishyimbo byeze aya matsinda kandi yanakoresheje ikoranabuhanga kugira ngo abike neza amafaranga bizigamye ariko kandi banakomeze bateze imbere ikoranabuhanga aho batuye mu midugudu mu uyu mwaka w'imihigo kandi mutima w'urugo yagize uruhare rukomeye mu gukangurira abakobwa kwiga imyuga ibi byafashije kwiteza imbere ndetse banahabwa n'ibikoresho kufatanya n'abafatanyabikorwa banyuranye bo mu karere ka Nyaruguru ababizi imyuga uyu munsi bishimira intambwe bamaze gutera nari umuturage usanzwe ariko ndi umukene ariko naje kwiga ahangaha nabutete ibikoresho ndakora niteza imbere iyo ndoze ikabutura yanjye ndayigurisha nkabona amafaranga abantu bitambaro simbigura bampa urudodo sindugura mfite imashini yanjye nkoreraho nta muntu tuyisangiye aya masaha ndadoda ikanzu umukiriya akanyishyura mu rugo barampangayikaga bamwe bakanambwira ngo nimbakurira ibyo binyendaro mu rugo nyine nari mpangayitse numva nta mahoro mfite ubu ndi umutayeri ndabona isabune nkabona amavuta murare yaragarutse rwose ubu ngubu aho twaboneye ubushobozi bw'imashini tubasha kubona amavuta y'abana tukababonera n'igikoma nyamara kubyara nateshejwe agaciro ibikorwa mikora ni byiza kandi ndayishimira cyane kuko hari aho yadukuye hari n'aho yatugejeje mu mibereho myiza imihigo ya mutima w'urugo yibanze mu kugira umudugudu ntangarugero intangarugero koko maze amaze arakurungirwa abararwaye amavunja barakira ingo zidafite ubwiherero zirabwubakirwa ibi byose bigamije kugira umudugudu usa neza kandi urangwa mu isuku nkuko mutima w'urugo yabyiyemeje ngo mu rwego rw'isuku bishyize hamwe bakajya bagenda bakurungiranirana amazu bamara gukurungiranirana amazu umwaka uyu munsi tugakurungirira umwe undi ejo gutyo turinda turangiza gukurungiranira amazu muri uno mudugudu ikindi ku rwego rwa mitiwere kubera amatsinda ababyeyi bagiye bishyira hamwe bakajya bakoteza bamara gukoteza noneho igihe cyagera bakakuramo amafaranga bakishyura mitiwere kugira ngo bashobore kuvuza abana babo tugerageranya kwa mutima w'urugo tugakora akantu kajyanye n'amatsinda dukora ibintu byadusasirane tukurungira amazu twubaka uturima tw'igikoni mbega ni nk'itsinda twari twakoze tukajya mu rugo rw'umuntu tukamukorera tukakurungira uturima tw'igikoni tukagenda tukareba nk'umubyeyi utagafite nawe tukakamwubakira ndumva muri make nk'umudugudu wa Ganyaruje ndumva nta hantu hamwe wajya ngo ubure akarima k'igikoni cyangwa se no gukurungira amazu twabonye n'ikigega hano mu rugo gifata amazi ndumva naryo ari iterambere ryiza ku bufatanye n'umubyeyi wacu agatara rero mpagaze iruhande akamaro kako ni ugushyiraho nyine ibikoresho nawe urabyibonera nyine
kugira ngo nyine nimutumara koze y'amasahane namara kumuka neza tubone ko yashira mu nzu tuko kamara ko gatara abantu bangera kuri Kagame kuri Paul Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mumushimire mumushimire tumucyacu twavuga uziga Mariana aragushima yagiragaho kuba none ubara hafite icaheza mumubwire ati warakoze ibyiza yankoreye anka mituweli ankagira inka n'amatara ubu ndakanda ku gikuta ubu yewe ngiye kuvuga ibyo Kagame yankoreye bwacyabukira muri mwaka kandi mutima w'urugo yemeje ko mudugudu ntangarugero nta n'umugomba kurana n'amatungo kandi bigerwaho ijana ku ijana udutanda tw'amasahani turubakwa ingo zubakirwa ibimoteri kugira ngo abone aho bamene ibishingwe abana bafite imirire mibi bafashwa kuyivamo kandi birakemuka neza ibi byagezweho bifashije igikoni cy'umudugudu kugira ngo buri wese yige guteka kandi ateke indyo yuzuye muri mwaka kandi amarerera akora neza byabaye umuhigo kandi bigerwaho ijana ku ijana harerwa abana 25 ubwo rero ikintu byafashijeho ababyeyi kenshi hari igihe bajya gukorera nk'ahantu kure cyangwa no muturimo twirunaka ntabe yakururana na wa mwana kandi urugo rwatoranijwe baba rwizeye n'aba bategurira ya mafunguro tuba tubizeye ku buryo nta mubyeyi ugenda afite akangononwa ngo yasize umwana ahantu habi akaza yava mu mirimo agasanga umwana we nta kibazo afite ni nayo mpamvu kugeza no ku isaha twakomeje tugakora uturima tw'igikoni dukomeza kugenda twubakwa kugira ngo imirire myiza yimakazwe mu midugudu ntangarugero ibiti by'imbuto biraterwa mu midugudu ntangarugero kugira ngo imirire myiza ikomeze yimakazwe mu miyoborere myiza uyu mwaka mutima w'urugo agize uruhare rukomeye mu gufasha mu guca amakimbirane mu muryango aha yagiye ikangura imiryango ibana bitemewe n'amategeko gusezerana kugira ngo amakimbirane aranduke burundu kugira ngo abana bavuka muri izo ngo bahabwe uburenganzira busesuye twabanje gukora urutonde rw'ingo zibanye nabi none urwo rutonde rw'ingo zibanye nabi rero tukabasanga tukabaganiriza mu ibanga inyinshi zagiye zikemuka rwose ku buryo ubu ngubu bameze neza abagore twashyizeho imbaraga zacu n'abagabo ndetse n'abaterankunga baterankunga nabo baradufashije ku buryo rwose turebye muri rusange dusanga iyi mihigo twarayesheje dufatanyije n'ubuyobozi turi gufatanya bwa ubuyobozi bw'umurenge bwa ubuyobozi bw'uyu mudugudu muri make turafashanya bikadufasha kwisimbura dufatanyije n'abaturage n'ubundi nk'uko bisanzwe ba mutima w'urugo twitanga kandi dufatanya n'abagabo bacu ndetse n'abana bacu imyumvire imyumvire yarazamutse kuko iyo umubwiye uti kora iki aragikora imyumvire nicyo kintu cyadufashije kugera no kuri ibyo byose kindi amakimbirane yari ari muri uyu mudugudu wabonaga ko ateye ubwoba ubu rwose nta makimbirane kiri muri uyu mudugudu by'umwihariko ndashimira akarere ka Nyaruguru uburyo batwitayeho badukurikirana umunsi ku wundi baza kureba ibikorwa tugezeho batwunganira mu bibazo bigiye bitandukanye aho batanga amatungo aho bafasha abana kwiga imyuga mbese nabashimira yuko baduteje intambwe mu iterambere ry'igihugu tukamenya uburenganzira bwacu tukamenya uburyo kitwarwanya ihohoterwa tukamenya uburyo kitwacunga imitungo tutagombye kwanduranya n'abagabo ndashima muri rusange ukuntu ubuyobozi bw'umurenge butwitayeho urwego rwa SNEFU ni urwego rufatanya n'inzego z'ibanze n'urwego rufatanya n'izindi nzego zose zibanza ndetse n'iz'umutekano twebwe ntabwo dukora twenyine ikintu tugiye gukora cyose tukimenyesha za nzego nizo zidufasha cya gikorwa ubushobozi dufite n'ubw'amaboko imirimo y'amaboko turaza tukayikora nimba ari ugukurungira inzu turayikurungira nimba ari ugukurira umuntu icyondo tukagikura ukubaka akarima k'igikoni turamwubakira n'ukuremera umuntu itungo rigufi twabikora mu kugera kuri ibi byose abagore mu karere ka Nyaruguru bakoresheje udushya twihariye ariko twatumye umunsi imihigo yeshejwe ijana ku ijana muri uko dushya twavugamo nka mbikore karengere yo ntavunitse ubu ni uburyo bwatumye akarere ka Nyaruguru kaba indashyikirwa mu gutanga ubwisungane mu kwivuza
aho buri wese atanga ubwisungane mu kwivuza mbere kugira ngo azatangire kwivuza umwaka ugitangira. Kebuka irembo nako nakandi gashya kifashishijwe n'abagore mu karere ka Nyaruguru kugira ngo bagere ku mihigo. Aha buri muntu wese ashishikaza kubanza kureba iwe ko hameze neza mbere yo kuwasohoka. Agakebuka irembo koko yabona hameze neza akajya yakomeza ajya kubwira n'abandi kugira ngo imihigo yeswe. Ibi byatumye himakazwa isuku aho buri wese areba urugo rwe akarugira neza akajya yajya gufasha n'abandi kujya kuyo ntambwe nziza. Hari ingo nyinshi twagiye dusura mu isuzuma ry'imiyoga bamutuma w'urugo ugasanga amazu arakurungiye kandi muri aka kare ubona ko ari umuco bafashe ukabona umuntu aba ahantu heza mu rwego rwo guca umwanda ukabona ko inzu yabo ni nziza ibereye umuturage ibereye umunyarwanda udafite ubundi buryo bwo kubona sima n'ibindi byangombwa bindi ariko kuba inzu yikurungiye ukabona abaye heza. Sibyo gusa kandi bamutima w'urugo bafite n'inshingano zo gukumira imirire mibi mu muryango. Nubwo tugira ibikoni by'imidugudu tukagira amarerero y'abana ariko bamutima w'urugo nabo bafashe iya mbere kugira ngo ingo zabo zibe zirimo imirima y'imboga hahandi batazajya basesagura amafaranga bajya guhaha mu isoko buri munsi ahubwo kugira ngo bagire indyo yuzuye bakagira imirima y'imboga ku ngo zabo. Ubona remeye rwa mutima w'urugo ifite impinduka nyinshi mu buzima bwabo kandi iyo twagiye no gusuzuma higeze usanga abantu babyitabiriye aho ba mutima w'urugo bagenda bakwereka udushya bagezeho uko bajya mu makoperative uzabona amakoperative muri ngoma y'ababyeyi babumba amatafari aho ni ubukungu bwo kwiteza imbere no kwishakamo ibisubizo bakagira amatafari bakagurisha ubona ko abantu barakangutse. Rero twavuga yuko iyo mihigo yazanye impinduka mu buzima bw'abaturage bishingiye kuri ba mutima w'urugo. Imihigo ireshejwe kandi nta gushidikanya ko ari kubizahura akarere ka Nyaruguru ku isonga. Imihigo ya mutima w'urugo uyu munsi ituma imidugudu ntangarugero yo mu karere ka Nyaruguru ibindashyikirwa koko. Nta gushidikanya ko umugore wo mu karere ka Nyaruguru yateye imbere kandi ntambwira cyakomeje indashyikirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.